Never mind, I find someone like you. I wish you nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. Ma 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 ma. Ubwo nabangarutse kuri do ariko yo hejuru byo bita octave kansubira inyuma noneho ntagira navuga uburyo nzamutse amanota muraza kumva impinduka mu matwi yanyu. Ari musha sano panda. Yes, yes. Uri mu kazi. Ndashima nukuri yego ndi mu kazi. Birimo kugenda muri production ise. Biragenda nacyo. Kweli. Imiziki irimo kuyicura umunsi ku munsi. Ya, nziko se abahanzi bavuka buri munsi. Umuziki kandi nawe rega ntugire igaruriro. Ako se ko wize muzike ukabasha kugera ku rugero rwiza, urateganya gukomeza n'ubundi kwiga? Ubwo se wahagarika kwiga mu buzima busanzwe, especially rero nk'umuziki, umuziki wo ntabwo ujya urangira rega. Umuziki ugira continuity nyinshi, n'impamvu nuko ugira kuvumbura kwinshi kandi umuziki ni amarangamutima burya kenshi. Urumva rero ugomba gukomeza kwiga iby'ibanze umuntu aba areba inyuzeho ukabyiga, ariko hakaba n'ibindi noneho umuntu agenda akenera kugira ngo ahuze n'isi muri rusange. Njya nkunda kuza muri studio yawe nkasangamo abera benshi, abazungu nyine, nkasangamo n'abandi bantu b'abanyamahanga. Kuki ukunda gukora n'abanyamahanga cyane? N'abanyarwanda yego ndabumva, abahimba za gakondo n'abagezweho, ariko ntekereza ko studio yawe iri imwe mu zikunda kugaragaramo abazungu cyane. Biterwa n'iki? Impamvu buriya kenshi umuntu asetinga standard ya business ye naba consumer ibintu bye. Ntago ngiye na setinze studio na standard ya product ntanga ku banyamahanga gusa, kubera yuko ndi umunyarwanda kandi abanyarwanda bagenzi banjye bagomba rwo kugera kugira access kuri product nshobora kubahereza. Ahubwo nuko akenshi ntekereza ko abantu nabanye nabo twiganye ibintu nk'ibyo aribo bagiye baba abakonsumateri ibintu byanjye, ugasanga wenda uwo nahaye proje runaka yayishimiye akayigeza kuri mugenzi we ati nanjye ndumva nifuza ibi ngibi. Yewe urumva bikaba yasheniya bya bintu. Ikindi nkunda nyine, yewe nkunda ibintu bicuranze neza, ibintu biririmbye neza. Niyo mpamvu uvuze n'ibintu bya gakondo. Niko gakondo, buriya gakondo nyine ni umuntu uyiririmba neza n'uyicuranga neza aba ari umuhanga. Ubwo rero nkunda ibintu bidafite ubunebwe, nkunda kuba challenged cyane. Urabyibuka rero ko watwemereye yuko uzajya utanga amasomo kuri muzika, hari abantu babikeneye cyangwa se batabasha kubona uko ajya mu ifungo biga, ariko akaba yabireba nko kuri channel nko kuri mwarimu show bikagira icyo bimumarira. Hanyuma uyu munsi twifuza ko waza kutwereka uburyo umuntu ashobora kugendera mu manota neza, yaba ya piano cyangwa ya gitari, uburyo umuntu ashobora kuririmbiramo neza abantu bakumva arimo kugenda adasiga incurango cyangwa se nayita musika. Urabidufashamo? Yego. Bisaba iki se kugira ngo umuntu mu by'ukuri abashe kuririmbira mu manota y'incurango neza? Kuririmbira mu manota y'incurango neza buriya hari ibintu bibiri. Hari ibintu abantu bakunda kwitiranya. Hari abantu bakunda kuvuga ngo wavuye muri game. Yavuye muri game, buriya ntabwo ari kuva muri game, ni ukuva mu inota nyirizina ririmo gucurangwa. Ni ukuvuga ngo kuva muri game, rero game ni uburyo bw'imihindukirire y'intoki zawe kuri keyboard cyangwa clavier y'igicurangisho cyawe, cyangwa se urugero rw'imihindukire y'intoki. Akanya niba ndi hano ni muri octave yo hasi, ushobora kujya muri octave yo hejuru. Kuvuga ngo ni imihindukire cyangwa imihindukire y'intoki zanjye kuri instrument. Hanyuma rero kugira ngo abashe kuririmbira mu manota nyirizina yagenwe, icya mbere kwanza ni ukwitinyuka. Hari umuntu ujya kuririmba urugero nk'indirimbo, urugero igera nko hejuru mu buryo reka bivuge mu buryo bworoshye kugira ngo umuntu abashe kubyumva, yajya nko kuzamuka, yazamuye ijwi akahita avuga ati mu mutima we, akagira nk'ubwo
ati ndaza ku eh ase ntagira ndagira akaita yitinya kwanza ikintu cy'ambere kingenzi n'ukubasha kwirekura ya icya kabiri ni ukumenya amagambo y'indirimbo uri kuririmba hanyuma ikintu kingenzi kirushaho rero ari nacyo tugiye kureberaho wenda mu byo mumbajije nuko kwica umuziki muri rusange ni ibintu bibiri icya mbere no kuva mu inota nyirizina riri gucurangwa icya kabiri ni uguta rhythm cyangwa ritme cyangwa injyana iri kugira gute irimo gucurangwa ibyo ni bibiri byishe iyo wishe kimwe uba wishe umuziki iyo wishe byose hari igihe biba bigoranye ko wenda wahinga cyangwa ukadoda wenda umuziki atari ibintu byawe ariko nanone ntiwavuga ngo si ibintu byawe utarabigerageza ngo urebe ko bitakunda hanyuma rero ikintu nyirizima gituma umuntu abasha kuririmbira mu manota icya mbere kubanza kurekura ijwi ryawe ukabasha kugera aho wumva wowe unaniriwe kuko uririmbye utabashe kugera aho unaniriwe biragoye ko wabasha kugera gute wabasha n'ubundi kugera mu inota nyirizina riri gucurangwa nk'urugero nko ku ndirimbo wenda I see the colors on the rainbow like ndirimbye gutyo ndasakuje sibyo ndirimbye hari uburyo ushobora kuririmba nk'umuntu yicaye nka hariya nk'uburyo ndirimbye nk'umuntu uri muri dushe sibyo ntacyo bimbwiye ndimo kukoga ndimo kugira iki ariko noneho reka tube noneho umuntu uri professional cyangwa professionnel urimo kuririmbira abantu babiri bicaye hariya kandi barakundana kandi bashaka kuruhuka bakanumvana ariko uri kuririmba urasabwa kuririmba nka radiyo gute mba nka radiyo ni muri cya gihe umuziki uba ufite ibintu byinshi cyangwa waririmbiye hejuru amanota wazamutse ama octave urumva ariko still volume ikaba iri kiri yayindi ibyo rero ubimenya gute ubimenya dukoze exercise twahereyeho bwa mbere za breath exercise arizo azi ngo urumva cyangwa se bwagombwa gusuhura ururimi nk'imbwa nyine kakarakano wari uvuze I see the colors of the rainbow karakano usa nk'uwongera ukaririmba utasakuje twumva ukuntu I see the colors of the rainbow yes ku buryo ushobora kuririmba umuntu yicaye hariya akabona cyangwa se akumva aranyuzwe yego none rero ikintu cya mbere cy'ingenzi ntabwo aka kanya umuntu wese uri waba urimo kutureba cyangwa kutwumva yabasha kuba yahita agera mu inota nyirizina turimo kuvuga kuko nta instrument afite cyangwa se nta rehearsals afite ashobora no gufata instrument ariko yivangiye gusa icy'ingenzi cyane kurushaho ni iki ngiki ubanze kwanza kwirekura niba ari ngombwa ko ugiye kuririmba rekura ijwi ryawe wumve urarushye wumve urarushye mu nda urumva ni ukuvuga ngo niba urekuye ijwi ryawe nk'uko ushobora kuririmba uri muri dushe uri wenyine buriya bavuga ko umuntu ari wenyine aba we niba ngo rero kurekura ijwi ryawe bituma ubasha no kugira gute no kwitinyuka ku buryo ushobora kuririmba ukagera mu inota nyirizina ririmo gucuranga kandi iyo ugeze mu inota nyirizina urumva biroroha cyane yuko uririmba n'andi manota y'iyo ndirimbo uri kuririmba agize iyo ndirimbo muri rusange ukurikiye kuduha urugero rero hari ama exercice zijwi ariko ukoresheje instrument reka tuyarebere hamwe nk'uko rero tuba tumaze kubivuga mu kanya buriya amajwi yagenwe mu buryo bw'umuziki ni arindwi ariko muri ayo majwi hakaba hagiye hariho uruhererekane rwayo rutuma amajwi agira inyito nziza agatanga na melodi nziza hanyuma rero ya majwi hari itegeko rigenga ku buryo aza kuza kuba inota tujye kurebera rero hamwe uburyo ushobora kuririmba utavuye mu manota hanyuma bikagufasha ni ama exercice cyangwa se rehearsals zigufasha kuba wabikora amajwi nk'uko ari arindwi rero iyo amajwi agize uruhererekane rw'amajwi menshi uyafashe ari menshi atanga icyo bita inota so inota rero mu magambo make ni uruhererekane rw'amajwi menshi ijwi rirenze rimwe rikaba riri cyangwa atatu bitanga inota
akanya rero tugiye kubanza gukora ijwi tuzagera no ku nota ijwi rero aka kanya tugiye gukora ni tugiye kuyikora mu buryo bwa ya majwi arindwi ariko tujya tuzamuka ni nko kuzamuka escalier cyangwa stairs escalier rero zibyo tugiye gukora tugiye kuva mu inota rya mbere twa do tujye muri re tuve muri tujye muri mi tuve muri mi tujye muri fa tuve muri fa tujye muri sol tuve muri sol tujye muri la tuve muri la tujye muri si tujye gukora ayo majwi ariko mu buryo bwa arpège arpège sinzi uko nabita mu kinyarwanda na marithme bera batuzaniye ariko nagira ngo bibe byose ni soft z'imivugire y'umuziki biragoye ku rurimi rw'indururundi ariko ngira ngo biraza kubafasha kubyumva n'ubundi ntitubikora hanyuma rero tugiye gutangira turakora ngo mama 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 ni he mpamvu nkoze mama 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 urumva ko biri mu nkanka hanjye biri no mu gatuza ibyo biraza gufasha iki rero biraza gufasha umuntu ku buryo igihe cyose ugiye kuririmba ugomba kugerageza gukura ijwi ryawe mu nda niho nabivugiye hambere ko ugomba kwirekura hanyuma ikindi kandi ukageza ijwi ryawe mu muhogo ukarekura ku rurimi ubu rero tugiye kubanza kugira gute kubanza gukora ayo majwi turakora ngo ni tugiye kubikora noneho na instrument kano kanya twagiye ma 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 ubwo ngiye muri re ma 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 ubwo ngiye muri mi ya gatatu ma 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 ngiye muri fa ma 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 ngiye muri sol ma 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 ngiye muri la ma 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 ngiye muri si ma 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 ubwo naba ngarutse kuri do ariko yo hejuru byo bita octave kansubira inyuma noneho ntagi ndavuga uburyo nzamutse amanota muraza kumva impinduka mu matwi yanyu ma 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 yes ugiye ukurikira rero uburyo bw'uburyo ibino aya majwi agenda n'ubwo buryo ugende uko ugende ubikora cyane ni kugenda urushaho kugira gute kubimenyera ndatekereza ko ibi ngibi byoroshye hanyuma ubutaha tuzakomeza n'indi session igaragaza uburyo umuntu ashobora gukora mu buryo cyangwa umwe cyangwa ubundi agakora neza cyane murakoze yari Sano Panda urakoze cyane nawe Sano Panda find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I pray. I'll remember you say. Sometimes the heart's low, sometimes your heart ain't staying. Never mind, I find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you say. Sometimes it hurts in love, sometimes it hurts still.